yo iratubwira ngo ndese uko wiyumva ni kuri yo nsanganya abatsiko ndese uko wiyumva ni kuri hari igihe umuntu yiyumvamo wenda reka mbahurugero umuntu ashobora gukubaza ngo mbese umufite ibiro bingahe hari uwatubwira ngo mfite 80 undi ucyumva ko ufite 70 undi 90 ariko kamamba kawibyo n'umunzani ntabwo ari byo kamarambaka wibiro wiyumvamo n'umunzani rero bavandimwe bene data kandi bashiki banjye insanganyamatsiko yo muri iki gitondo iratubwira ngo mbese uko wiyumva ni kuri hari igihe nawe uzabigerageze nigeze mbwira umuntu ndamubaza ni umusaza ariko yigeze aho mutwe icyakora asa n'ubivuyemo rimwe namubajije yanyoye agacupa ndamubaza ariko muzehe ahubwo ni wowe wari wabivuze ariko ko ndi kubavuga ngo ikinyamaswa ko mwakoraga amagana ngo umuntu ngo umubwiriza kubwiriza ikinyamaswa ibyo bintu bimeze bite ahubwo yanditse ni bwo bwa mbere wabyumva oya mbese iyo wiyumvisemo ujya wumvira inyamaswa utazayiramya biragatsinda kinyama se ngo sinayiramya ubu byagenze ate ikibazo namwe mbabaza ubu mvuze ngo adasobanura ubwo ko bazaranye inyamaswa ari igishushanyo cyane yewe arabashe ukuboko hejuru hari urimo nyamara yohana yaranditse ngo umuntu wese izina rye ritanditseho mu gitabo cy'ubugingo azagenza gute azayiramye rero ibyo ushobora kunsubiza ngo sinayiramye ni ibyo wiyumvamo si byo ariko se none uko wiyumva ni kuri bamasita gayidi inshuti zanjye bantu b'imana dusangira urugendo tugasangira gupfa no gukira ni byiza ko twitekerezaho mu gihe turimo nawe twerekeza koko inyamaswa n'igishushanyo cyabo ntawanyemerera ko yayiramya ariko si uko yumva ni kuri umwanya w'umushefu bwite we ni ibindi rwose njyewe kuri ntabwo nayiramya byanditse mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 7:21 ndetse na 23 haranditse ngo umuntu wese ubwira utumwami namwe siwuzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse uko ibyo adapfa mu ijoro agenza ate benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami ntitwamuraga mu izina ryawe ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe ubwo nzarebera sinigeze kuramenya nimumvitere ntabwo sisi murumva hano ni impaka na yesu bamwe yesu arababwira ati rwose sinabamenye amenya njye wari umushefu bwite njye wigeze kwitabira n'umwiherero nari umukuru w'itorero narasenze abarwayi barakira rimwe na rimwe nafashaga imfubyi n'abapfakazi iwacu nari intangarugero ariko ngo yesu azavuga ngo sinigeze ngenza mbi wumvishije impaka z'uyu muntu muri we ari kumva kwiriwe ubwami bwa hehe nyamara yesu aramubona akamubona atagenje ati ni ukuri ikibazo ni iki uko wiyumva ni kuri noneho Yeremiya 17:9 haranditse ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose kugeza gute kandi ufite indwara ntiwizera gukira niba ushobora kumenya icyo ukuri ni Yeremiya 17:9 ngasoma n'uwacumi umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana kandi ufite indwara ntiwizera gukira niba ushobora kumenya ukuri njyewe iteka nijondora umutima nkawugerageza ngitura umuntu wese yahwanye n'inzira ze uko imbuto ze ziva mu mirimo ye ziri ntawundi na nyiri umutima ntiyawugenzura ugenzura imitima ni yesu we wenyine hari igihe rero twiruka mu bintu muri iki gitondo nagahungu usabe turimo dusa n'abegereza uyu mwiherero wacu kugera ku musozo ariko mu by'ukuri tuzagera ku musozo w'uyu mwiherero twitekerezaho dusaba umwuka w'imana kugira ngo amurike muri twembe ni uko ibyacu bigaragare twishyire imbere y'umukiza nawe akenshi uko twiyumva siko turi nuko rero muzasoma n'ubwo byahishuwe ingero ni nyinshi iyo
Antiokia aricyo twebwe turimo muri kimwe yego ari Antiokia muri ubu buryo kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze ubwo ni gatatu 17 ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo ngenye bakazi uko umutindo wo kubabarirwa kandi uri umukene uri nimbonye ndetse wambaye n'iki umva muri Antiokia bavuga ngo jana reba umwami yesu ati wibwira ngo urareba ariko uri imbunyi nambaye reka shida wambaye ubusa ndatunze reka uri umutindi urumva abanyara Antiokia uko biyumva bari mbese uri kumva ariko bari koko hari uko biyumva ariko hari nako yesu agenza ati rero rimwe na rimwe hari uko twiyumva tutari bamasagayidi urugero abafite igitabo cy'ubuvuzi bihe byose bayishe 458 mu by'ukuri muri iki cyigisho hari icyigisho kitubwira ngo duhagarike imitima yanyu ariko mbere y'uko nsome iyi paje munyemere mbanze nsome Matayo 26:31 tugeze 35 aha iki gice cya 26 ni igice cyanditswe muri wa munsi Yesu bwari bubwiye agafatwa n'abambuzi Yesu akaja kubamba aha bari bamaze gukora bari bagiye kwa Simoni bari bamaze kurya Pasika Yesu yari amaze gutanga ifunguro ryera haburaga amasaha make Yesu akageza mu gashyamba k'Igetsemane nyuma y'uko amaze kuja kumuhango w'ifunguro ryera yahamagaye intumwa arasizana Yesu ari kureba mu masaha make ibigiye kubaho arangije ku murongo wa 31 Matayo 26 maze Yesu arambwira ati mwebwe mwese iri joro ibyanjye biragenza bite birabahemuza kuko byanditswe ngo nzakubitumubwira mukubwira nta mugenzi ute ariko nimara kuzurwa nzababanziriza kujya i Galilaya maze Petero aramusubiza ati uyu ni nde Petero aramusubiza ati nubwo bose byaba biri bubagushe njyewe bizagenza gute njyewe uko mbireba mbona Yohana we yakuvamo nareba Bartolomayo nkabona yagenda nareba Matayo nkabona yagenda umva ariko nkubwiza kuri Yesu njyewe nubwo abandi bose byabagusha njyewe ntibigenze bite ntibigenze bite kuri yuko muri iri joro ingoko itarabika uri bugihakane kangahe Petero aramubwira ati naho byatuma apfana nawe nawe nabwo sindi bukwihakane umva upfa ipfa ukina genza nde ba master guide hano turi ba master guide kurusha Petero munsi Petero iba ari kubivuga Petero yasize umuryango Petero yasize amafaranga yasize botiki shushi botiki yasize mbese muragira ngo kikibose botiki ugira ngo abarabye ba muriya bosi bw'abacuruzi bwabo petero yararobaga akagurisha amafi petero yari afite kashi ibyo byose ashyira hasi akurikira yesu petero uyu yari yarambasige abajije yesu mu gice cya 19 arambwira ati ariko yesu ko twasize abagore n'inshuti n'ingo n'ibiki n'ibiki tukagukurikira ubundi uzaduhemba muzi byose yamubajije yamusubije aha rero petero ibintu ari kubwira yesu ubwe arahamanyana n'umutima nama we ko nubwo yesu yapfa petero bari kugenza bati bayipfane yesu nyamara yaramureba dusubire muri cya gitabo cy'ubuvuzi bihe byose cyababwiraga paje 458 petero byavugaga ko azakurikira umukiza we mu nzu y'imana ndetse n'umupfu we yarisuze akomeje nta kujenjeka ariko ntabwo yarisobanukiye ubwe uwari we mu mutima we hari yihishe imbuto z'umwanzi zari kuzagaragara mu mibereho ye bitewe n'ibihe agezemo iyo rero petero ataza kubona imbogamizi yari afite ibyo byari kumujyana mu irimbukiro ry'iteka ryose umukiza yabonye kwikunda petero yari afite ndetse no kwiringira ubwenge bwe kandi abona ko byari kuzagira urukundo kandi abona ko byari kusangiza urukundo yari afitiye kristo petero yari afite ubusembwa icyaha kitwicujijwe umwuka wo guhubuka kwihutira kurakara kubura amakenga imbere
n'ikigeragezo byose byagaragaye mu mibereho ya Petero. Ibazo mbabazo. Ibiri mu mutima wa Petero na mu masara ye arabasamenye ibiyagaragara. Abo bose bitabanye ibyo byaha banakurikiranye ibyaha byabo mu mutima ntibigeze basanga. Uwo bayambwiye ntibigeze basanga. Itorero ryari rizi kuri ibyo babikoze ariko bakabihakana bakabura ikimenyetso. Ibyo byose biri mu mutima ibyo Petero yaragenje ate mu ijuru Imana ibizi icyaha cyakozwe gicikize ntabwo gitanga imbabazi. Mbese ndakabije ndakabije cyangwa se ko murizi iki cyaha Petero yaragenje kitigeze kigenza gito ntiyigeze yicuza. Petero utarigeze yicuza nubwo aticujije yakurikiranye Kristo kuticuza. Mwumve ikibazo gihari. Yakurikiranye Kristo kutagenza gute? Asiga ubwato Petero ataragenje ate? Nawe ntutekereza ngo gutanga ibihumbi icumi nibwo bu Kristo wabitanga na kuticuza. Imirimo n'ibibera mu mutima ni Imana igenje ite? Noneho reka dukomeze. Kristo yaramucyashe kugira ngo yinire yibaze. Petero yari akeneye kurekeraho gushakira imbaraga muri we ahubwo akagira kwizera guhamya muri Kristo Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Iyo aza kwemera gucyaha kwa Kristo yicishije bugufi aba yarabwiye umwungeri w'intama kuragira intama ze cya gihe yari ku nyanja y'i Galilaya ubwo yendaga kurengerwa n'amazi yaratatse ati databuja kiza. Amen. Asingira ukuboko kwa Petero. Iyo mbere hose Petero aza gutakambira Yesu ati kiza kwihugiraho ntiyari kuja mu mosha ariko Petero yatekereje ko atamubona ngo kumwiringirwa maze biramubabaza byatumye akomeza gushaka kwihagararaho. Hari abantu umva nkubwiza ukuri umukuru w'itorero kumubwira ngo wakoze iki reka nkubwire yakugendaho yaguhingingo yakubwira ati wowe unampangare njyewe umushefu gide wenda iyo nambwira twiherereye tumbwire hagati y'abandi bakuru b'itorero yakugendaho ahubwo wakwisanga ari wowe wisanze mu gihano kandi ibi yakoze ari wowe wagenje ate kwihagararaho ukumva uri umugore udashobora gusabira imbabazi icyaha wakoze ukumva uri umugore udashobora gusabira imbabazi ngo wapfuye ukumva uri umugabo udashobora gusaba imbabazi ngo wapfuye. Ni ikibazo Petero uburyo yazize kwihagararaho. Bavandimwe, nyuma y'uko rero Yesu amaze kwereka Petero ubusembwa bwe nanone muri iki gice cya 26 rero none igihe cyari kigeze mu masaha hafi y'umugoroba Yesu yerekeza mu gashamba k'i Getsemani. Yesu yagiye mu gashamba k'i Getsemani gusenga kuko yari yegerejwe n'umwanzi. Mirongo 47 akibivuga ubwo Yesu murashamba k'i Getsemani yagezeyo yasenze yafashe batatu Petero Yohana nande na Yakobo arabwira ngo muze tujyane twicuke hato dusenge. Yesu agiye gusenga agarutse asanga Petero n'abandi bagenzi bate uwari wavuze ngo no mukuba arajyana yananiwe kubana na maso na Yesu kandi ubwo urupfu yemeye ko azagenza ate none Yesu ari gusenga arahangayitse Petero agenje ate Yesu aramureka. Uwo mwanya igitero kiraza kimaze kuza akibivuga Yuda mwene umwe muri bo murabizi muri abo 12 azana igitero kinini gifite inkota n'inshingo giturutse ku batambyi bakuru n'abakuru b'ubwo bwoko ariko umugambanira yari yabahaye ikimenyetso ati ubundi usome n'uwo ngo mumufate niko byagenze muzakomeza musome iki gice. Yuda araza azanye n'igitero Yesu ari kumwe n'izindi ntumwa Yuda aragenda asoma Yesu. Yesu aramufata bamufashe baramutwara. Mirongo 57 Yesu aramufashe Petero aho ngaho bafatiye Yesu niwe yazanye inkota mu rwubati ati akubita umwe muri abo bantu amucike amuca ugutwi. Yesu ati Petero subiza inkota hehe intambara turwana si Petero aracece Yesu aramufashe rero Petero aba Yesu aramufashe 57 abafashe Yesu bamujyana kwa Kayafa umutambyi mukuru ari we abanditsi n'abakuru
bari bateraniye Petero amukurikira amukurikira yenda yinguka agera ku rugo rw'umutambyi mukuru arushamo yicara n'abagaragu ngo areba amaherezo y'ibyo bakorera Yesu itanu n'icyenda maze abatambyi bakuru n'abanyarukiko bose bashaka Yesu ibirego by'ibinyoma ngo babone uko bamwica bararibwa niko haje abagabo b'ibinyoma benshi ariko hanyuma hasa babiri baravuga bati uyu yagize ngo yabasha gusenya urusengero rw'Imana akagubaka mu minsi itatu umutambyi mukuru arahaguruka abaza Yesu ati mbese ntiwiregura na hato ntumvise ibyo bakurega Yesu araceceka umutambyi mukuru aramubwira ati kurahisha Imana ihoraho tubwire niba ari uwa Kristo umwana w'Imana Yesu aramusubiza ati wakabimenye kandi ndakubwira yuko hanyuma muzabona n'umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ubushobozi bw'Imana aje kubicisha mu ijuru umutambyi mukuru abyumvise atyo ashishimura imyenda ye ati ayigereranije turacyashakirika abagabo dore noneho niyumviye kwigereranya kwe murabitekereza nk'iki baramusubiza bati akwiriye kugenza ate kwicwa akwiriye kwicwa nuko bamucira amacandwe mu maso uwo ni Yesu bamukubita ibipfunsi iyo ni Imana abandi bamukubita inshira ati twanurire Kristo nindi umukubise Petero ibi bidasa kugenza ate ariko bireba Tripika lisana ya mesikitu yamu, nesu kwa yunga? Tingu nishi ya Petro mire. Nga wani mwere wa handi yichari. Ayi kukitegeleza. Mirongu tana tunichena umurongo. Wiki chichama kubiyaki nakakata tumatayo. Petro rei hakaka Yesu. Jala hiti. Uwe Yesu wa mkulise. Ama chandwa wa mkulise. Wa mutera ganye. Petro la habireba. Uko Petro yari ichari hanza murugo. Umusha mwegera mukiyati. Nawe ari kumwe na Yesu umunyagarira maze abihakanira imbere ya bose ati ibyo uvuze ibyatsi mbizi hari abantu bazi guhakana Petero n'umwe mu bantu bazi guhakana Petero nta n'ubwo yasubije ngo njyereka atasinarimba ahubwo asa n'ugisigisha uwo muntu tuvuze mbike jyewe tuvuze asigaye njye mbi ikibazo arabizi ntabizi Arabizi. Ndese ntabizo hakabizi. Petero ati, "Ibyo uvuze byo singaje nde?" Arakurikirana. Mirongo irindwi. Oya. Mirongo irindwi n'umwe. Arasohoka. Ageze mu kigo cy'amarembo. Undi mushaka kumubona. Abwira abandi ati, "Nuriya ari kumwe na Yesu w'i Nazareti." Petero yongera kurakanda aravuga ati, "Uwo muntu no kumumenya singaje nde?" Usinde ko namubonye nk'uko namwagenje mu uyu mugabo niko nagenza mbarahire ngo namubo ikibazo kuko wiruka ni kuri Petero mani na Yesu ndaka itatumiki Petero wasisibye Petero watuye ngo naho ba Yohana na bandi bakwihakana njewe nzapfana na none aravuze ngo no kumubona bwa mbere izobe niho nayo Gambe, niho nagenza. Yongera kurakana ubwavuze arabihakanye. Hashize umwanya muto, abari bahagazaho. Barasaba kwa Petero bati, ni ukuri nawe umwe muri bo, ndetse n'imvugo yawe irabikumenyekanisha. Umva, wibihakana, twakubonye muri cya gikundi, wari kumwe na Yesu, wikomeza kubihakana. Bamushinje, maze atangira kwivuga, ni ukuri kw'Imana. Yewe bavandi niyo twatangiye guhakana. Ni kibazo si kibazo. Pawulo arandika ngo nicyo gituma turi mu kimo cyane. Ta Kristo. Turamwihakana icyo nyinshi. Petro ati twose simuzi. Petro yukisha ngo Yesu yari yavuze ingoka itari karunya kane gatatu. Petro arasohoka ararira cyane. Ngo muri uwo mwanya ubuhanuzi Yesu yari yahanuye bumaze kuzura ko ingoka igomba kurika Petero amwihakanye gatatu ngo Yesu yacengeje ijisho nkaryo muri abo bantu ngo arihuza na Petero Petero abonye indoro ya Yesu araturika ararira Petero aho hantu ari muzi umwe yifashe mugashaka kagetse bantu
aragenda ararira aragenda aratakamba yibuka ibyo yakoze yibuka uko yarahiye nuko amwihakanye umva Petero ararira Imana ishimwe icyaduha tukaja turira icyaduha tukarira tukarizwa n'ibyaha byacu aho kurizwa n'amatima Petero bavandimwe kugira ngo nihute muri uyu mwanya Yesu bamubambye sapfa icyakora Imana ishimwe Petero mwamusanze baje kureba mumva Petero ariko mugatamuye Petero yayihannye burundu Yesu azazuka Yesu azaje mu ijuru Petero asigara ariko muriraho ati Yesu yihakanye bizagenda bite igihe kigeze ba Petero barabwirije bakizirya Yesu byakozwe n'ibindi bice cya kabiri muzasoma umurongo wa cumi wa mbere uko umwuka wera yamanukiye intumwa ibyo murabizi bashefu bwite umurongo wa cumi na kane Petero asobanura ibyabaye abemesirya Yesu ubwo bamuravuga ngo intumwa zasinze ariko Petero ahagararana n'aba cumi n'umwe ubwo uwa cumi na kabiri yari yapfuye ni Yuda yari yihakanye ababwiza ijwi yari ati yemwe bagabo b'i Buyuda n'i Samariya n'i Yerusalemu mwese be iri mubimenye kandi mwumvise amagambo yanjye aba ntibasinze nkuko mwibwira kuko uba isaha ya gatandatu y'umunsi Petero asobanuye ageze ku mirongo makumyabiri n'icyenda bagabo bene data nta kibuza kubabwira nk'ikizamanga ibyo basogokuruza Dawidi n'ibindi atangira amateka Petero arabwirije kugeza igihe abanyabyaha bari muri iryo teraniro bishe Yesu bakamugambanira mwuka w'Imana amanukira Petero mwuka w'Imana amanukira abantu abagabo n'abagore muri iryo teraniro bose babaza Petero ati dufite ikibazo Petero ati dufite ikibazo ki abagabo ati dufite ikibazo none Petero turisobanukiwe tukaba twaramugambaniye twakora iki Petero ati muhumure n'umunyembabazi ni mwihane muri mwe umuntu wese abatizwa mu izina rya Yesu aba bari be iteraniro ry'uwo munsi ibihumbi bitatu bihana Imana ihabacumi amen uwihakanye Yesu yamanukiwe n'imbaraga ubu arabwirije Imana ihabacumi amen bavandimwe muzakomeza musome ku isaha ya cyenda bakugendeye n'igice cya gatatu muzasoma Petero na Yohana bakirisitira mu kirembo cy'urusengero baragiye muri iyo saha basanga ikirema bafite inoti abagabo ati ntazo dufite icyapa cyacu cyo kuvuga mu izina ryanjye rya Yesu bakizikira bakina bavuga mu izina rya Yesu ikirema kigenza gite abafarisayo n'abanyarukiko bumvise ibyabaye bafata abo bagabo barabwira kuri muceceke Petero ubwe nabwiye abantu ati ndabizi dusangiye amaso n'ibindi dusangiye iby'idini none ari mwe n'Imana twumvira iki baracecetse icyakora barabafunga ba Petero barabyemera barabakangije barabakubita Petero ati turagacika ijosi ntitubasha kwiyumanganya ngo tureke kuvuga ubutumwa amen baratsinze mu izina rya Yesu babonye ko bibakoraho rubanda rugiye kushurira barabarekura kugira ngo amahoraze Petero yakomeje umurimo muzasome yayuzuye umwuka wera uyu Petero ngo ku buryo n'imyenda ye bayikoragaho abarwayi bakageza bate bagakira Petero akora ibitangaza Petero ari kumwe mu banyamahanga itora ry'intumwa rimuheza kubwiza mu mahanga ndagira ngo nihutire kugera ku musozo mbabwirira ijambo bavandimwe tubonye Petero yihakana Yesu ariko tunamubonyera kuri aragenza ate tumubonye abwiriza ibitangaza bigenza bite nimurebe iyo ntumwa yakoze ibitangaza Satani ni umugome hari abantu bavuga ngo rwose twebwe twareshejwe byararangiye twageze iyo tugera ni ukuri ntidushobora kongera gukora ibyaha uyu Petero wakoze ibi byose musoma Abagalatiya igice cya kabiri umurongo wa cumi n'umwe Petero ari mu banyamahanga uburyanjye bwa Petero buriya ni ibiki ni itorero uyu nguyu ni wa wundi wihannye none uburyanjye bwe buriya ni ibi mbese muri ibi bintu uri kujyana wari ibi turajyanye Petero wabwirije ni nabari gato Petero wenda gukubitwa none uburyanjye wabuze gute muri Petero wewe kwihangana rabo
isani sasa tagakoga munono bavandimwe musasoma ari kupa kefa yasaga muri Antiokia namugishije paka duhanganye kuko yari yarabonetsweho n'umugayo kubwo ndasa yako zitagerayo yasangiraga n'abanyamahanga noneho kuko bayuda banendaga abanyamahanga ariko inama bere Yerusalemu bemeza ko abanyamahanga ataraba kugenza gute Petero yajayo ageza mu banyamahanga basa n'imyaka Petero agasangira nabo basa n'umusururu Petero agahungu agasangira nabo noneho intumwa za Yakobo z'abayuda nka Petero ziza gusura umurimo zigeza aho Petero ari abonye bene wabo ubwo yasangiraga nabo Petero agenza ate arabanene hariya terega aba bantu burya kampanga yo gusangira bagenda agasangira nabo baza ntasangire nabo abanyamahanga birabacana ariko ibi bintu bimeze bite Mwuka wa imana abyereka Pawulo. Pawulo arasa. Uwo mwanya mu itorero yavutse ikibazo. Uburyarya bwawe. Hari igihe buzana ikibazo mu itorero. Itorero ryose mutunga mu kazi. Uzirinde. Petero apesha ikibazo mu itorero. Kubera kwiyumanganya. Baza Petero araha. Bagenda Petero araha. Bavandimwe. Itaba kuri gisure na muri ngo. Icyo gitekerezo mara cyumvise. Uyu munsi wa none. Uwapo banahandi gisenyi turabashe kugira. Uwapo ni uko na ope mi nyenda. Uri kumwe n'abantu banyu. Ukaba uri kumwe n'abasinga bene banyu. Ukaba uri kumwe n'abasinga bene banyu. Ukaba uri kumwe n'abasango bene banyu. Ukaba uri kumwe n'abahumuro bene banyu. Ukaba uri kumwe na babandi bene banyu. Badasenga ariko bafite amafaranga yego bicutisa maze bakakujyana hahandi uri kumwe nawe ibyawe byose imana igenjije bize ku isabato masagaye rero watu twagerana tukaba ab'umubiri hitamo Petero gikikibazo Petero Paulo arasa abira Petero ngo wanjye bita byawe cyasoma ufite uyu Paulo yaje nyuma ya Petero Petero umukuru w'itorero Petero umwanya mwuka w'Imana aramusaba Petero yari afite ingeso yo kwihana vuba Imana ihabicura amen ngo arangije Paulo abimubwiye Petero abona ko yakoze ikosa uwo mwanya asaba imbabazi amen mureke tujya dusaba imbabazi mu bantu b'Imana ntacyo bitwaye Ni biganza bya Yesu kwa twikwamo. Nituyamani kesa tese biganza. Tusabe imbabazi. Wewe kwiba na kumuga utafuta imbabazi. Wewe kwiba na kumuga utafuta imbabazi. Ege kwaje mu itorero. Bwo uri umugari wawe, waje haraba bawo benshi. Rero kamere yawe wiza na hana tutahinduka. Aho bamwe bavuga ngo nje uranze, ni watu wagenje bate. Iyo nakuze pe nagenje. Fugira ibyawe iyo. Ako nuza mu itorero menya ko twese twahuriye Imana amahoro idufashe ntabwo bihagije kuri aha gusa amagambo asoza ngaye ibyakoze ari numa igitabo cy'ubuhanuzi paje 35:33 gushikama kugeza gupfa aha Petero yarasikamye rero nyuma yo kwihana noneho umusaza we agiye gupfa Mwamisi bara mufashe, rimwe bara mufunga, yemwe, afungishwa iminyururu, arindishwa abasirikare 12, marayika araza bitoro bamusabiye, Petero avamo. Ariko ntibyaherewe yakize ubwo buryo, ubundi bagiye kumufata, Petero baramwishe. Nibyo nawe si byo. Nibyo. Muri iki gitabo rero mugu tukwe nibwo nsorejeho, ku muyahudi kandi akaba n'umwimukira. Petero yacuze urubanza rwo gukurikwa cyane no kurambwa, atekereje iturupfu ruteye ubwoba, yagombaga gupfa. Petero yibutse icyaha gikomeye cyo kurakana Yesu ubwo bamuciraga urubanza icyo gihe ntiyari yiteguye kuzirikana umusaraba ariko ubwo noneho yabonye ko ari ibyishimo gutanga ubugingo bwe kubera ubutumwa bwiza yibutse
nyina petero baramufasha kugira ngo tugiye kukubaho petero aravuga ngo fuye nka Yesu ibisindikwire none bavandimwe ndabasaba ubusabe bwanyu abasirikare ba Roma baramwumviriza atwifuza iki bari basubiye kwabwira ngo ndifuza ko mbabarira hariya kugira Yesu mwabandi njewe ndi umugaragu ciye bugufi kubwo mutabyumva mbasabye mutandaza mumpagaritse nkuko mwamubambye kuko mama ntabibabujije njewe mwanshinga amaguru akareba hejuru umutwe ukareba hasi ibyo bintu mwabintu mbese kugira ngo bagombaga kuri mwima baramubwira ngo umusaraba wawe ugenje ute bamucurika umusaraba wawe imisumari n'ibindi byose petero baramubamba acuramye bamutera amacumu petero agwa aho ngaho ku musaraba imana ihabwe icyubahiro mu gitondo cy'umuzuko petero tuzabona amena nagira ngo mwumve urugendo rwa petero mbese uko wumva ni kuri ndashima imana cyane ko petero risoje neza mbese wowe bizasoza bite mwuka w'imana abane natwe mwuka w'imana duhe gushikama kugeza ku gupfa mu izina rya yesu amena mana yacu idukunda nanone turagushimira izina ryawe rihabwa icyubahiro abantu nta kintu na kimwe dushobora gukora nawe mubwiriza ukaba imana ufite ubushobozi bwo kwagura ibyawe bikagera iyo byatugirira umumaro izo turinda kubibogamiza z'umwuka wera akora ibitangaza mu mibereho yacu twishyize mu biganza byawe ibya petero turabyumvise natwe amateka yacu aradutegereje tugomba gusoza ubwacu uzaturinde kuvamo n'umubihakana twaba twarakwihakanye kera utubabarire dore gufata imyanzuro mishya tukubwira abakuzi n'abatakuzi aho twatsindirwaga mu miryango aho twatsindirwaga mu nshuti zacu zikomeye tubabwire ko twemeye ukomeye kubarusha naho batwanga tuzakumbwe nawe ubudushobozi uyu munsi utwambike imbaraga ukomeze gufasha abayobozi ukomeze kuduha mwuka wera aha hantu ukomeze ubushobozi bwacu